Amakuru atugeraho aremeza yuko Moses uzwi cyane cyane nka Moshions yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha RIB. Ibi bibaye nyuma y'ibimaze iminsi bisirikira ku mbuga nkoranyambaga byanditswe n'uyu mugabo, gusa RIB ikabikemanga ko ashobora kuba harimo imikoresherezwe y'urumogi cyangwa se y'ibiyobyabwenge. Umunyamabanga cyangwa se umuvugizi wa RIB avugana n'ikinyamakuru Igihe yemeje aya makuru, anavuga ko uyu Moses mu byo akurikiranweho harimo n'imikoreshereze y'ibiyobyabwenge, aho nyine bishobora no kumutegeka ku bintu avuga bimwe na bimwe, bikaba rero byamuviriyemo gutabwa muri yombi. Gusa uyu Moshions mu minsi ishize yari yanditse amagambo ateye ubwoba cyangwa se atarimo ikinyabupfura cyinshi, aho yavugaga ko yanga Inkotanyi ndetse na Kagame. Ibi ngibi nabyo bikaba bitarumvikanye neza mu matwi y'Abanyarwanda ndetse n'abandi banyamahanga bakunda u Rwanda. Abatawe muri yombi akaba agiye gukurikiranwaho ibyo byaha, nabihamwa azakanirwa urumukwiye. Murabyumva mute? Kaduhurire muri comment section.